Nizere ko ahangaha tugiye kujyana. Urabona ngiye kujya nkwereka do na do dièse, manze nzamuke ningera no ku ma bémol naho mbikwereke. Nk'uko uri kubireba, iyi ni do, do dièse ni iyi, ni iri buto ry'umukara, do, do dièse. Noneho iri nota ryitwa ré, ré dièse ni iri ngiri. Urabona iyi ni mi. Impamvu ni kuvuga ngo mi ntabwo igira dièse. Urabona ko nta nota ry'umukara rihari. Ubwo ngiye gufata mi dièse, nahita mva muri fa. Ahubwo fa igira dièse, fa nigira dièse. Dore ni iyi, ni dièse ya fa. Noneho na sol nayo igira iki? Dièse. La nayo igira dièse. Noneho tugahita tugera kuri si cyangwa se ti. Ti nayo ntabwo igira dièse, kuko duhita tuba ku nota rya do, ari ryo rino. Ubwo mu manota tufite atagira dièse ni mi na si, kuko iyo ikanze ribaye dièse rihita rigwa muri do, si rihita igwa muri do, mu gihe cyo mi ihita igwa muri fa. Noneho ubwo ni ukuvuga ngo iyo turi kugenda utya, turi kuririmba amanota yacu, do, ré, mi, fa, sol, la, si, do, bishatse kuvuga ngo dièse do, do, ré, ré, mi, fa, fa, sol, sol, la, la, si, do. Gerageje kuririmba amanota nshyiramo n'aki, n'ayo ma dièse. Reka nsubiremo: do, do, ré, mi, fa, so, fa, sol, sol, la, la, si, do. Noneho tugiye kureba noneho ku cyo bita bémol. Iyo tuvuze bémol, reka mbere hano, ni ukuvuga ngo noneho turi gusubira nk'inyuma. Niba bavuga do, si, la, sol, fa, mi, ré, do, do, si, la, sol, fa, mi, ré, do, gutya turi kuzamuka, tuba turi kwinjira muri dièse, tukaba turi kugaruka, tukaba turi kujya he? Muri bémol. Ré, si igira bémol. Bishatse kuvuga ngo do, do yo ntabwo igira bémol. Iyo ibaye bémol ihita igwa muri si. Bishatse kuvuga ngo si igira bémol, bémol ni iry'umukara kuko ndi gusubira inyuma. La ikagira bémol, bémol ni iy'umukara. Sol ikagira bémol, bémol ni iy'umukara. Tukava kuri fa, fa nayo ntabwo igira bémol, kuko bémol ya fa nayo ihita iza kuba mi. Nituva kuri mi, mi igira bémol, ariko ni ukuvuga ngo ubundi mi bémol niyo ihwanye na ré dièse. Aka kantu birimo do dièse, dore ngiyi niba ré bémol, ko tugenda dièse, twagaruka bikaba bémol. Dore ni ubundi kano nako ni agasamari: do dièse iba ré bémol, ré dièse, ré dièse dore ni igahita iba mi bémol. Noneho mi ntabwo igira dièse, urabona ko hano ntabwo nashyizeho, ahubwo mi igira bémol. Noneho twagiye, twikomereze tugere hano, tugira fa, fa dièse niyo ijya kuba sol, sol bémol, fa tukujya imbere. Noneho dukomeza tugaruka, bigahita biba sol bémol. Noneho tugahita dufata ku nota sol dièse, sol dièse niyo ijya kuba la bémol, la dièse niyo ijya kuba si bémol. Bishatse kuvuga ngo si dièse twamaze kumva ko itabaho, nyine niyo turahita tuvuga ngo si dièse itigwa muri ki? Muri do. Kandi nanone do bémol ihita iza kuba iki? Si. Iki ntabwo kimwe n'aha, ni kimwe n'aha ngaha. Fa, mi dièse iba fa, fa bémol ikaba mi. Hano ndakeka bigerageje kubisobanura neza, kandi ndakeka tunyuzwe n'ukuri.